Imana ibahereze hamwe hangaho umugisha. Sister y'umwesha ntabwo yabonetse sizano yarari. Sister we kimwabaze ngo ariko ndizera ndashidikanya ko twari turi kumwe mu izina rya Yesu. Batatu kumwe mu mwuka. Amen. Haleluya. Rero Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Turazisanga muri Zaburi. Ijana na 25. Mbere yuko turisoma ndashaka kubanza kukubwira umugambi Imana igufiteho. Haleluya. Haleluya. Ndashaka ko wazanye ikaramu uze kwandikira ijambo cyangwa se uri cyakarongo ningashi ikigambo cyo kinoti cyo cyagaraye arahorashye bikagufasha mu bibazo byawe hari aho uzagera arahorashye ukaryibutsa Imana ukakisira hanze. Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana bagashoma ikigambo cya Rwanda Haleluya. Ndabanza kugira ngo mbabwire ngo mu buzima busanzwe hari ibintu tunyuramo ariko dufite n'Imana iturwanirira. Haleluya. Mu buzima busanzwe hari igihe umuntu agera muri uru rugero rw'uyu mwana ukazavuga ngo ese Mana ubu nanjye nzakura ngere hejuru. Haleluya. Reka nkubwire ngo hari ibintu bihagurukira kukurwanya ukiri muto kugira ngo utazabasha kugera hejuru. Haleluya. Aho ni mu buryo bw'umwuka. Imana ishimwe. Ariko dufite n'Imana irwanirira ikintu yakugezeho. Dufite Imana ifata ikintu yagufatiye wowe ubwawe kugira ngo Satani itabasha kukikwiba. Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ariko mbere yuko turisoma muri iyi minsi ndi kubwira abantu bari babuze ibyiringiro bagarura ibyiringiro kuko Imana yacu bitanga. Haleluya. Shobora kuba waranyuze mu bintu bitandukanye ntabwo mbizi ubuzima bukagukomerera ibibazo byawe bikakubana ibibazo byinshi umuryango uvukamo ukakubera umuryango uvukamo ahantu utuye bikakuyobera abarozi bakaba benshi ku buzima bwawe ariko reka nkubwire ngo haracyari Imana igufiteho umugambi ku buzima bwawe. Reka nkubwire ngo ibyo uri kunyuramo byose si uko Imana yakwibagiwe. Shobora kuba waje hano waburaye atari uko wabonye ibyo kurya ukaburara. Shobora kuba wicaye hano ufite ikibazo runaka. Shobora kuba wicaye hano ushaka amafaranga n'igihumbi ukayabura. Shobora kuba wicaye hano ukora ubuzi butandukanye kugira ngo urebe ko watera imbere ariko bikanga. Haleluya. Ariko turi hano kugira ngo dufunguze ibyacu Satani yakunyaze. Turi hano kugira ngo tubohoze imigisha yacu. Abantu muri iyi minsi bishingikirije ku kintu ngo Imana yavuganye nanjye. Haleluya. Imana yavuganye nanjye. By'ukuri ni ukuri Imana yavuganye nawe ariko sinzi ko mwana aka gakote nambaye nibwirije kukambara ntabwo Imana izaza ngo ikanyambike. Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana nshuti yanjye kuvuga ngo rwanirira ikintu Imana igufatiye. Rwanirira kugera ku mugambi Imana igufiteho. Rwanirira kugenda aho gusubira inyuma urwanire kwegera imbere. Ndashidikanya ko imbere yawe atari habi. Uharanira Imana izagushigikira kugeza igihe uhageze. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Nakubwiraga umugambi Imana igufiteho muba ahubwo ni mwiza. Mbere yuko dusomera ijambo ndakwinginze niba wari wabuze ibyiringiro ugarura ibyiringiro byawe. Hari igihe ugeramo ukumva nta kundi buzima bwahagaze ariko hari Imana yakuremye irangije iravuga ngo baho. Imana ijya kuvuga ngo ubeho
ntabwo yari iyobewe kutazarya Imana ivuga ngo baho ntabwo yari iyobewe kuzambara Imana ivuga ngo baho ntabwo yari iyobewe yuko wanyura mu bikomeye kandi ikakurwanira twatangiye mbabwira ngo ntabwo nzi ibintu uri kunyuramo ariko dufite Imana ishobora byose dufite Imana ivuga bikaba kandi itegetse birakomera ijambo rirambwira ngo Imana niyo tangiriro kandi ikaba n'iherezo reka mubwire ngo nyuma yo kuvuga kw'Imana cyangwa se nyuma yo gukora kw'Imana nta bindi bifite ubushobozi ku buzima bwawe Imana ntibivuze ngo Satani hagarara hari ijambo dukunze gusoma bitubwira ngo Imana yafashe Satani irangije imushira ikuzimu ngo kandi iramuboha uyu munota tuvugana Satani araboshe nta bushobozi afite bwo kurwanya Imana yakuvuzeho nta bushobozi afite bwo kurwanya umugambi bwira mugenzi wawe ngizera n'ibyo utarabona ugiye kubibona mu izina rya Yesu ibyo utarakira ugiye kubibona mu izina rya Yesu reka umukozi w'Imana dusome haravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uhora uhamye iteka ryose nk'uko imisozi igose Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu be aho uhereye none ukageza iteka ryose wa gatatu kuko inkoni y'ubutwari y'abanyabyaha itazagumya kuba ku mwandu w'abakiranutsi Haleluya reka niba ari n'ufite ikinyankora dusomere kugira ngo twese tubyumve Unyankore reka tukigambe bwamba kugira ngo abesiga mukama bari ko Sayoni ngo utakubasha kutengetsewa amen yes ngo kandi ngoko hanga ago ngoko enshozi go Yerusalemu ngo hanga go tsara abantu be amen yes haleluya amen Imana imuhereze umugisha amen jambo ratubwiye ngo kigambo cyagira abiringiye Uwiteka abesiga mukama abiringiye Uwiteka abesiga mukama agara abiringiye Satani agara abiringiye abana baba ahubwo ngo uwiringiye Uwiteka ameze nk'umusozi Siyoni yanjye ndakwinginze kugira ngo Imana yawe yonyine ntabwo izaguhemukira ntabwo izagukoza isoni hari umuntu wo muri biravuze ngo nemeye gusiga byose nkurikira Kristo nuko yasanze yuko Imana ari Imana Pawulo akagira ngo ukekeza kusewa byona nekereza gukora ta Kristo ahubwo akashangaranga nakira byona amen nanjye ndabingiza kugira ngo nanjye nabishingiza kugira ngo tukomeze kwizera Imana tukomeze kwiceza rahanga dukomeze gukorera Imana tukomeze gukora rahanga dusabe Imana imbaraga Imana idushoboze Imana ibe mu ruhande rwacu haleluya reka mubwire ngo abantu bose biringiye Uwiteka ntabwo bagiye mu bapfumu abantu bose biringira Uwiteka ntabwo bajya mu busambanyi abantu bose biringira Uwiteka ntabwo baba basuma abantu bose biringiye Uwiteka bitandukanya n'abisi abantu bose biringiye Uwiteka hari ikimenyetso kiba ku buzima bwabo akamanisa kajyamagarara haleluya nanjye ndabinginze kugira ngo natwe dukurikire Imana kuko yaratubwiye dusigira ijambo ati uwiringiye Uwiteka wese ameze nk'umusozi utabasha kunyeganyeza haleluya reka nkubwire inshuti yanjye wowe wizeye Imana nubwo hari ibiri kukurwanya ariko Imana izabinesha mu izina rya Yesu nubwo hari ibiri guhiga ubuzima bwawe ariko Imana izabisubiza inyuma bitarakugeraho nubwo hari ibyo uri kunyuramo ariko Imana izabitesha agaciro Imana ibampera umugisha ariko ntibagiwe kuko iryo jambo ribwirwa umukiranutsi nabwo utarakiranuka neza niba ari ndavuze ngo
ntabwo turagera aho umwanzi atabasha gutera ibuye. Haleluya. Ushobora kuba ugerageza gusenga Pawulo akagira ngo tukashyiraho aho ubuzima bwatubasha kurasha mwami. Yes. Ushobora kuba ugerageza gusenga ukagerageza no kwiyiriza amasengesho uvuga ati mana nkuraho iki cyaha cyambayeho karande. Ushobora kuba nawe ufite ikintu ugenderamo ariko atari imbaraga wabishizemo, ahubwo hari karande zidukurikira, hari karande ikurikira ubuzima bwawe, hari karande ituruka mu muryango uvukamo. Haleluya. Ariko uyu munsi uvuge ngo shoboza kukwizera, shoboze kukwiringira, kugira ngo mwami Yesu ukureho n'iki kintu kiri gutuma ntakwizera, ukureho n'iki kintu kiri gutuma numva ubwiza bwawe, ukubwire ngo Imana izakigukura mu buzima bwawe. Imana ishobora byose kandi ni Imana igira neza. Haleluya. Ushobora kuba nawe uri hano wumva yuko nyine Imana igira neza kandi nawe uhora uyibona neza y'Imana. Imana ihora ikugirira neza ariko ukagera ahantu ukumva ugiye mu ntege nke, ukagera ahantu ukumva uguye mu cyaha cy'ubusambanyi, ukagera ahantu ukumva uguye mu cyaha cy'ubujura, ukagera ahantu ukumva uguye mu cyaha cyo kubeshya, ukagera ahantu ukumva mbese hari ukuntu ubuze uko ubigenza. Haleluya. Ariko uyu munsi turi hano kugira ngo dusabe Imana imbaraga, kugira ngo dusabe Imana imbaraga, Imana idushoboze kuzamuka umusozi tutashobora kuzamukaho. Imana idufate ibiganza, Imana idukomeze, Imana ituyobore kugira ngo natwe tuzabone neza bw'Imana. Haleluya. Haleluya. Reka twongere dusome muri Yobu. Yobu cyaho cya 42 umurongo wa 2. Yobu 42 umurongo wa 2. Maze dusenze. Nagira ngo maze Yobu asubiza Uwiteka ati nzi yuko ushobora byose. Amen. Kandi ntakibasha kurogoya imigambi yawe yose. Amen. Haleluya. Amen. Yobu yabajije Imana, yasubije Imana ati nzi yuko ushobora byose. Ni mpamvu basabiona. Kandi ntakibasha kurogoya imigambi. Kandi tende cyakubasa kurabanza mu iteka zawe mwana w'umuntu. Haleluya. Ijambo Imana itabasha kurogoya mbese ku buzima bwawe. Ikigambo kiragasa kubasa kurogoya. Reka mubwize ukuri, ijambo umwana w'umuntu yakuvuzeho Imana ishobora kurirogoya, Imana ishobora kuritesha agaciro, yongera kugira imbaraga ku buzima bwawe. Umuntu ashobora kuvuga ngo uyu muntu ntabwo uriya mwaka azawutangira ari muzima. Umuntu ashobora kuvuga ngo uyu muntu yifuza kumubona yapfuye, aho gupfa Imana ikakongera iminsi y'uburame, aho gupfa Imana ikazamura ubuzima bwawe, ukazajya urabona usa neza ubwiza bw'Imana. Rero Imana yatubwiye ngo nzi yuko ushobora byose, nta n'ikintu na kimwe mu by'isi byose, mu bantu turi kubona hano ku isi bose, mu byo turi kunyuramo byose, nzi yuko nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Reka duhaguruke dusenge iryo jambo Imana yashize ku mutima. Haleluya. Kugira ngo dusabe Imana dushoboze guhora dukora ibyo ishaka. Abana b'abantu twifuza ibyiza ariko Imana ntabwo tuyikorera ibyiza ijana kuri rimwe. Ntabwo tubwira Imana ati dushoboze. Iyo bajya kubwira Imana gutya ati ushobora byose, yari yamaze kwihana, yari yamaze kwitunganya, agera n'igihe umugore baramubwira ati niba uyu mugabo yaje guhura n'uburwayi bukomeye, arwara uburwayi bw'umubiri wose, umugore aramubwira ati se iyo Mana yawe idakiza tuyiveho. Umugore aramwanga kubera Imana, abantu bamuvaho kubera Imana, ariko aravuga ngo nge nzakorera Uwiteka. Haleluya. Kuko yasanze ari Imana idakoza isoni. Uwiteka amaze kumwumvira gusenga kwe aravuga ngo ma nzi yuko ushobora nta kibasha kurogoya umugambi. Nawe haguruka, hari ibintu Imana yakoze, suko wakiranutse cyane ariko Imana yatugiriye imbabazi. Reka nanone duhaguruke tubwire Imana ati Mana dushoboze
dushoboze kuko nasanze Uwiteka yaravuze ngo ntabwo nzemera ko icyubahiro cyanjye gihabwa undi ahubwo kizaguma ari icyanjye. Reka munyemerere tuzamurire Imana kandi icyubahiro cyayo tuyibwire ngo Mana komeza udushoboze. Iminsi iragoye ku muntu wizeye Imana, ibimuhiga ni byinshi, ibimurwanya ni byinshi, ariko dufite Imana izatugwanira. Haleluya. Reka n'ubundi dusaba umukozi w'Imana Ticha atuzamurire ijwi abwire Imana ati Mana tugirire neza, udushoboze kugukunda, udushoboze kuguhamya aho dutuye, udushoboze kwerera imbuto abagabo bacu, udushoboze gukora ibintu ushaka. Mu by'ukuri umuntu yifuza gukora ibyiza ariko ibi bikamutanga, ariko tugiye kubwira Imana ati Ruhanga usasire, udufashe, udukomeze, udushigikire kugira ngo tubashe gukora ibyo wifuza, maze natwe tubone ubwiza bwawe. Imana igomba dusengere muri iryo jambo, buri wese asabe Ruhanga asengere muri iryo jambo.